Yes kabisa. Hanyuma twagiye dukubita tubangura bayita Rayon Sport na PL ziri ku isoko tugiye kuzinjiramo tuganira ariko duhere kuri nyamukandagira mu kibuga cy'ikarasi mitoto. Icyambere seka ryonga abantu bibaza iby'umutoza bigeze hehe? Umuserbe yavuzwe mu minsi itambutse bata PL FC yamaze kumvikana n'uyu mugabo yewe no kumbuga nkoranyambaga za PL timuje kuri application. Umutoza arahabaye rwose nimugira impungenge ariko abantu baribaza bati bimeze gute ku munsi w'ejo ikipe ya komeje imyitozo iravuga iti twebwe no kwitoza cyane kuri anategura imikino mpuzamahanga ariko se bihagaze bite ku kijyanye n'umutoza reka duhera aho ngaho kugeza ubu ngubu harabura ibyumweru bibiri kugira ngo iyo sekafa tangire sekafa zizatangira ku itariki esheshatu harabura ibyumweru bibiri n'iminsi mikeye. Leonidas na Foste yewe na Ritier abakunzi ba APR Football Club yongeye gutangira gusubira muri ya crise mu gihe twavuga ko ubona ko umutoza twavuze igihe yabonekeye nabo bavuga ko umutoza rwose ameze nkaho yabonetse mu gihe tukimara kubivuga hari havuzwe Darko Novic nyine ni nawe urumva Serbe APR Football Club itegereje umutoza imyitozo wavugaga wowe yabaye ntayejo yabaye urumva APR yasubukura imyitozo ku wa gatatu ejo ko uvuze ngo yasubiye muri crise nyine urumva natangira kujya gutsindwa sekafa azatangira avuga ati abakinnyi nabo bonye ryari nabonye ryari ryo kwitegura arahari se nyine nahari ariko zabore wenda zaba yaje bamaze kumvikana azazaje mu kazi azazaje muri negotiation urumva bya APR biro bagenda bisubira urudubi nayo irimo irabibona ntuzabaza umusaruro umutoza utazaniye ku gihe gakoresha ibyumweru bibiri hari iki kibazo amafaranga yabuze ikibazo ni cy'umutoza umutoza yakagombye kuba yaraje umutoza yego bamwohereje kontara arayisoma online sibyo arabasubiza ko yabaye confirmé urumva barayi baramubwira ingingo zose bazishyiramo birarangira aremera arasikana arafotora urumva arayohereza bamubwira itike y'indege agenda zihinduza itike nako kontara nawe yarayisinye yarayisinye itike y'indege agenda yihinduza igihe yagakwiye kuzira atanga izihe mpamvu se ngo batoza bagenzi be niba barumvikana nyine ngo abongereze bamuhaye ibisabwa byose niwe uzajya yihembera abo batoza bazaba bazakorana kontara na APR none barumvikana ikize yabazanye urumva we yagomba kuzana timu nese yaje ubundi niyaza bakazamusanga nyine urumva niwo rwitwa batubwiye ko agomba kuzana abatoza babiri cyangwa nawe bya rega APR yigeze Petrovic bari bumvikanye Petrovic ngo akore impanuka umwakwereka n'umwaka ushize sinaryo yagenze se siko byatubaje kuri fresh impanuka bihita bipfa rwose none se aracyanegosiya n'abazamwungiriza nibo batarahuza abazanye se none se bo babikoreye online abazanye mu Rwanda SAPR nibi cyane bahuza urumva we azi abazatanga service zabo byari kuba byiza nk'ibyo Leonidas yaravuze iyo we bavuga batazajya bihembera ariko se nubundi nabazana nibazaganira na APR nyine APR ni ukushyiramo condition za contrat zijyanye nuko iramutse ishaka gusesa amasezerano n'umushahara yamubwiye umutoza niya proposal yayo y'abatoza bungirije aba physique n'uw'amashusho batashobora kurenza cyangwa afite indi kipe APR nta mafaranga iramo amafaranga na rukritomo umutoza asabwe rukritomo ariko bya Fred administration se kuzi Kigali inzu ni zihari n'ese wa umunesi ataraza reka twijya kure n'ese wa umunesi ataraza ataraza na hatera za kuza njye buzaharyama ni kweritsiye erega Petrovic yigeze kuza hano Kigali birangira agiye bitewe n'ibyo yagomba yatoje na rwanda oya muzane iyo nkuru nakoraga muri ruhago yacu iyo nkuru twe twayikoze ntabwo yagiye anyene kugenda kwe umbiko sobanurire Petrovic Petrovic yaraje ahabwa inzu ahabwa imodoka sibyo ahabwa n'umutoza wungirije ahabwa ibyo azajya akoreramo Petrovic icyaje kuba Petrovic yaratahaga atasanga byubahirijwe urumva agahita fotora sibyo yamubwira ngo imodoka bajyanye muri garage Petrovic akitegera moto akijyana ku kibuga agahita fotora yibere kuri moto sibyo amaze gukusanya ibyaha byari biri mu masezerano ko bazajya bamubona byose birimo urumva arangije amaze gukusanya ibyaha icyo gihe APR yakodeshaga imodoka ntabwo ari guhikije umutoza afite imodoka ye ntabwo batubahirije ntabwo ari ibyaha kuko ntabwo yigeze kuyireka oya Petrovic yenyine ahise ashaka igisitima asesa amasezerano ahita avuga ati umuriro wanjye dore
nohereje kamarade wabuze aho kamarade n'yate arabyishura ya kamarade arabyishura n'ubyishura none kamarade ari kontabu muri kugome kumunwanya kamarade ari kontabu kamarade yari byose muri cyo yari cyo byose ariko ari kontabu kamarade cyo yari oya ni namwe yashinjije nawe yashinjije ni kamarade yashinjije kamarade yaravuze ati o Kalisa nanduga mwitaga kamarade nkuko umwe oya yari Kalisa mwitaga Kalisa Kalisa hari byashyura nabo kamarade yaje kumbwira nanduga yabajyaga bavugana iyo mbona ngo ati giye mvugana n'umuntu umwe wanzanye Kalisa Kalisa ngo yaranusuraga Faustine yaryagaho Kalisa ngo yatangaga n'umuntu warya Petrovic nabwo yakoragaho duke Petrovic wamuriye amafaranga yamukondesherezaga gikumi bamubwira rava barabite rava y'umukarande turagendaga bamubwiraga rava gakondesha oya yarava y'umukarete yagendaga mu niyo bari baramuguye Petrovic urumva ariko Petrovic yaragiraga gukurica gacunga agacika umushoferi agashaka Petrovic yigiriye mu batoto Petrovic atama turatina mu rundo Petrovic arafite indi timutse umba Faustine ashakwigira mu yego Petrovic batangaga ikiro Petrovic akanusura Petrovic ni wapfuye nawe Kalisa akamuhinusu Petrovic ni wapfuye nabo bagiye kujya gusohoka Petrovic muri kontra yanditsemo kuzarenza ikipe akayijyana amatsinda Petrovic areba ikipe bafite akajya avuga ati no team urumva noneho yasanze ba Yannick bakinyi be benshi baragiye muri Lyon Sport deuxième tour se yarone yego ariko yatangiye tsinda nyine yaratsindaga muri championnat akayabaza Welzi Yannick bakamwereka Lyon Sport agahita batumiza bose na bayiranze muze dusangire ngo yiranze nawe rero yagiye gukina hanze ari naha nta kipe arabona yaragarutse avuyeza ubwo arafite impungenge ikipe hanyuma reka ariko muri iki gihe rwose then hari utuntu batubahirije nubwo oya nyine oya nananizaga ko yabonaga none se nuzi ko yagiye muri saga itaza gutoza Jolly Big bakuramo ariko ikipe irakenye cyane tugakagaza na Donovan wa wundi tugaruke kuri uyu mutaka oya byo gukena nabyo ndaza kubikugarukiraho urumva ibyo gukena nabyo amafaranga nasanze amakipe mu Rwanda byana ku isoko yakabayaza agatangira akazi nyamara ndazitabariza mu kaba biwe bakamusa ndazitabariza mu kaba urumva ariko reka mutangaza ajya za tubwiye reka za tubwiye turabivuga byose turabigarukaho kuko haranabakinyi bagenda bayicika kubera ubukene nyine bw'amafaranga kubera ubukene bw'amafaranga ntabwo ari icyo vanga iki ubukene bw'amafaranga nawe budashavuza ariko nini oya ntabwo cyane oya ntabwo aperi si yo kuririmbirwa izo ndirimbo oya mu Rwanda ishobora gusanga ikize ariko hanze mu Rwanda mpuzamahanga ariko mpuzamahanga ntabwo nanone ntabwo ari ubwo rero mutangaza n'umutoza dushyira mu Rwanda n'umutoza dushyira akabazo ko ntamafaranga umutoza we rwose ngo bitarenze kino cy'umweru kuwa kane bashobora kuzaba bari kumwe nawe imyitozo nyamara muzahora bitarenze muhore bitarenze kino cy'umweru ariko uku kwezi nimubona kutinaze nta mutozo ukwezi ni kwitinagaza yagenda mu myezi itandatu kuko batubwiye ngo yageze mu Rwanda urumva bari bakatisha bitike indege gabo bari kumushakisha ngo aranaryame urumva bari bashakatisha nitike indege ye arayihindura urumva bawuramubwira ati uraza ryari ati ndacyarangizanya naba urumva abaseribero ndasara bazi bagira indimi ebyiri nabo nico si inshuti yawe narababwiye nti mwakwezaniye Goran Kopunovic yamaze kubona ikipe muranseka yayibonye twa pamba muri Tanzania yamaye ngiracyabaho pamba yagarutse azamutse cyo cyambere pamba yakinye na mukura mu 1990 na ka nje nyibuka mu 1990 na ka yagarutse yambwiye na mukura Victory Sport yambwiye ati nebonye ikipe niba ari imwanza pamba ya papa yewe yarashize ngamora inyo nawe muri Fenerbahce ba ushize ari muri Tobora none yabonye pamba nta Tabora nta pamba ubwo rero iyi kipe ya APR Football Club umutoza nyine arategerejwe ni nawe urumva uzareba abakinnyi benshi kuko abakinnyi benshi nabyo harimo abizareba mu myitozo agenda jogora nabivuga ati aho ngaba twe tubasezera ariko umutoza ushobora kugira ngo akatubwira ati mwasezera runaka kandi mwagifurumba kubera iki mwamurekuye urumva uretse abananje amasezerano n'abanyarwanda abenshi n'abanyamahanga bashobora kuzabasangamo bose umutoza akabirebera kereka bo babonye urwego rwabo rudashimishe babwiye ati muceho iyi APR Football Club nyine ubwo umutoza naza arategura mu minsi mike ya crise natangiye kukubwira azahita atangira kwitakambisha ngo birahangayikishije kuba birahangayikishije cyane itaratangira imyitozo niba polisi igiye gusigaho ibyumweru hafi bibiri itazajya muri yose kafa ariko nayo nta bakinnyi ifite
ariko bari baraza buryo ariko nibuze yiri muri gahunda kandi none ni wanafata polisi ngo igeranye na pe polisi niyo yagenda ikaviramo kuri raundi ya mbere polisi ntanikirwana tsindagira pe buri ya tutabeshyanye no kujya muri cup competition cup nuko nyine igomba kujyamo kuko igomba kujyamo kona amakipe ari ubonye amahirwe nago yagiye ariko ntakijyanyemo nayirabizi ko ntakigambiriye nkuko aperi abantu duhora tuvuga tuti aperi uzagira ryari mu matsinda gusa ntiwayirimira hitaka ishagutungura ndabantu bikubwira no mudasi tubanze turebe amakipe azitabira sekafa bari ku rwego rwa aperi yagera muri kimwe cya kane urabona yabibona banzureba amakipe yitabiye sekafa yigera muri kimwe cya kane aperi kurenga itsinda iyemutse yituguye nabi na sekafa irebye nabi nyine nanjye nkubwire sho kutarenga ijonjoro nireba nabi kubera gutangira kora kano kavuyo mutoza zahita babwira ati rero mwabibonye ko ntatangira nyirabandi sibyo impamvu yayo yatangiye kubibona ariko mutangira kumwaturiraho muti nagende nyine nduri pressure president ruka herero ndase ubuyobozi bukwiriye kuzahinda bwadakarara muri press conference bati sekafa tugiye kuyiteguriramo ntukiyandubwira abanyarwanda ngo ugiye kuzana sekafa nyine ariko amakipe ariyo ushobora kugeraho agasanga aritasora aritasora ikagugarika banzureho amakipe ari muri sekafa ntabwo igihe kiragenda cyangwa se bakavuga bati umutoza mukuru yaza akavuga ati ngewe ndanze ni mu ngewe mujyanetsi yari wanyu umenyera akarere kanyu ntizambarweho ikipe nzatangira nayo umutoza ibyo wavuze nagira ze nyine nta kibazo cy'imisi none se ubuzanyanga zaratangiye ariko ziramenyeranye zitakaje abakinnyi bangahe Ese bazitakaje abakinnyi bangahe ariko sekafa bari pressing na pressing n'ubundi ni pressing sekafa ni pressing ese bagiye bashaka kuyitwara ni igikombe kitwibiye umukuru w'igihugu iyo yanga uvugaga Monde aracyahari arawigeze ajya bivuze ko ikipe ye ayizi n'imyanya bura umunyezamu iyo simba watubwiye ko yagumanye mugunda oya birashoboka ko oya bari bumuhindure Modeuji yavuze ko azahinduka arimo barashaka umutoza ariko mugunda arakiri kwa kari buhari arayimenyereye kurusha Thierry arayimenyereye kurusha Thierry bagiye gutakaza abakinnyi nyine ntacyo ariko mugunda aracyakunda mu gihugu iwabo ni mu gihugu iwabo aperi kujya muri sekafa ni pre-season izabigiyemo pre-season ya mazembe urabona ko ari pre-season yoroshye nicyo mutangaza ajya kubwira nyine urabashaka kwirengagiza muri reality aperi yajya muri iyo sekafa ikayitwara ariko ugomba kurenga iroma kurenga itsinda umva niyo yakwitegura amezi atatu hari simba hari yanga hari iyo mazembe uvuga ntayo yatwara ariko ugomba kurenga itsinda ugomba kurenga itsinda niyo nashatse kubwira icyo bagiye muri pre-season ari ukujyayo ugiye gutwara igikombe kandi uzi ko bitakunda ntumbwire ngo ni pre-season ejobundi aperi kinanariye mwambwira ko yahise yirukanwa ko byari byahise yirukanwa uburyo idatwaye sekafa yakwirukana umutoza none aperi hari umukinnyi yirukanye kubera iriya match niba mwarakomeje uyu mukino wa aperi nariyo mukawukomeza mukavuga muti ni deribi abantu bagahihibikana umutoza ntabwo urimo gusuzumura reyo siporo urumva se ngaza n'abana uretse sekafa kagame kapu aperi zaba igiyemo niyo yoroshye ku buryo aperi yagerwa ngo ni imyiteguro bitandukanye n'uyu mukino wa kigeze uko mbona sekafa kuri aperi ni ukujya kugerageza abakinnyi zaba yaguze bacya ibyo ni ukujya kugira umutoza mucya kwa apurika ibyo azanye iyo ni siteme umupira wo uvuga urabivuga mu rwego rw'umupira nuko wisubira birahura n'ibyo wavugaga ejo nuko wenda tuba tunaganira n'umupira kugira ngo uryoke buretse gato twishwe no kudategura niba ugiye mu marushanwa nka champions league ntabwo uri bufate sekafa ngo ngiye kuyitwara ubizi ko harimo abakurusha ahubwo yikoreshe utesitinga abakinnyi ugenda uhindura sikwadi uzakoresha ntabwo azakoresha 11 ngo nk'aba azakoresha muri champions league navuga ni sekafa ni igipimo aperi igiye gukoresha cyo gutegura imikino mpuzamahanga iriho none jureyemete akaba azizi ikizimya kuri match ko yashatse kugenda abana yari amaze iminsi azifashisha yazifashisha muri champion utaha batanu azazamuka aperi na reyo yamara kubikora mukavuga mutu yisuye umukino wo kugeragerezwamo kandi ari umukino wa gicuti utaranamaze igihe bawitegura nkanswe noneho irushanwa ryitwa sekafa kagame kapu ry'amafaranga ry'umukuru w'igihugu wacu iryo ni ryo wajya muvuga ngo ngiye kugerageza utaragerageje mu mukino nk'uriya ahubwo izindi kipe zajyana si ugutegura sezita umva icyo mutangaza yagiye avuze nanjye nemera umuntu natsindwa ntarenga itsinda niba azajya muri sekafa ubuyobozi bubona imyiteguro imeze gutya ubanze bukoreshe press conference uvuge twebwe ibintu ni bibiri sekafa ntituyijyamo cyangwa se tuyigiyemo ariko mumenye ko ari ukwita
ari ukwiteguriramo nimudutegereze igikombe. Ah nta muyobozi wakoriye, nta muyobozi wakoriye disko. None se ejo nuko ibyo wabonye ikipe ivuga ibyo bintu. Noneho tubikubwire noneho. Nujya kujyanga kuri mikoro uzava ngo ya ndege n'ubundi nizazima ikipe ahita soro yayigaritse. Yayigaritse. N'ubundi nta. None se itsinze na umva yabaye nabahaye urugero rw'ejo bundi. Rayon Sport yashatse gukinisha Mete yashatse gukinisha abana batoya ati ndebe n'ubundi maze igihe mbatoza ndebe ko hari urwego nabashyizeho iriya yari match imwe ikipe iri buhite ihagarika igikomeye wageragerezamo ni iki? Sekafa ni nziza kubera ko ufite amakipe ugiye kwipimira uyiteguye. Oya, icyo wageragerezamo ushaka ikuzo ni iki? Ari uyu mukino w'ejo bundi na Sekafa ushaka ikuzo gute? Nese match imwe yakwereka ishusho rya ikipe yawe. Match imwe ugenda guhagarika imyitozo. Match imwe ntabwo umva logique yoroshye. Ronita ugiye guhura na Simba, ugiye guhura na Yanga, uzagerageza abakinnyi bawe muri iyo Sekafa. Hari ugiye guhura na Peri, iriya match ugiye guhura na Peri nayo ititeguye. Aho birashaka gushyiramo intwa aha muri kwinyuramo. Muri kwinyuramo wowe, uri muri kwinyuramo. Cyo ndaza kubwira uwo mukino wa Rayon Sport na Peri niwo nibuze wavuga uti reka ngeragerezemo bano bana. Bano bana ndebe ko bazazamuka no pressure bari mu gihugu ndebe ko hari uzavanamo bari mu gihugu nta ariko iri rushanwa ryitwa Sekafa Kagame Cup ni igikombe cy'umukuru w'igihugu Tanzania bari kuvuga bati Mazembe yamanutse Eli Mereke yamanutse Eli Rari yamanutse urumva iyi kipe muri Ready yo muri Arrows yo muri Zambia sibyo hakaza ikipe yitwa Gohomahia yamanutse Eri Hirari yamanutse Ermec ayo makipe azamu urayibagirwa nayo Costa Union nayo none ubwiye ngo hari itsinda uzumva rizajyamo amakipe yoroshye title y'amatsinda uzasanga ari Yanga Simba urumva SDN uyu mutoza reka mubaze mutabaze uyu mutoza wape yaratangiranye n'ukwezi kwa gatandatu sibyo akajya muri Sekafa yitwara izo zirimo aho ngaho nabona urwitwazo aho nabona urwitwazo hagati oya buretse gato yakira kimwe cyakane yanayitwara bari imbere yabo yabara avance imbere yabo kuri mapinduzi ko yageze ku mukino wa nyuma izo zo nago zari yageze ku mukino wa nyuma muri mapinduzi yanayitwara kugura ikipe akiri kare urumva yitegura akiri umutoza reka kugira urwitwazo ngenda gicyo kintu ndakishye ubu naza hangaha azatangira kwinwigiriza ati rishanwa riregeranye atangira tongane urumva kandi Sekafa batangira bamwishyiremo kandi aribo bamuzanye bakererwe ibaze nawe Sekafa barayikinnye barabizi itariki zayo zagiriyeho urumva barabizi igihe bazasohokera Sekafa nirangira sibyo none se mutanaza si wowe utubwiye mu kanya ko ari buri gutinda yaba bikora ko niwo mutegeka sekondari yawe ndi ku ruhande rwo sekondari yawe niba kontra barayimo oya ari gutinda bashaka undize aha tanga suggestion none se abakinnyi bari babazana baramutse basanga igihe babona ari kwica niba ari gena rengo cyo gutangira akazi ari kugira banashaka nundi none se umuntu yakome ubu waruke reka nkubaze oya reka ahangaha ku isi dutanga urugero iyo babona uri kwitinza atinze uri kwigenda wijijisha kandi bashaka gutangiza ikiganiro mu gihe runaka bari kugutegereza duhite dukubita tubangu rega njyewe ingero nziza naho bari kunegereza singubeshe biterwa oye ibyo wenda ni ibiri prive by'umuntu ku giti cye ariko reka nkubwize ukuri yavuze 17 wowe twibwire ko niwe winyuramo ahubwo uratubwira umutoza uretse gato umutoza Aperi byose yarabikoze ntaraza ikibazo ni icya Aperi nyine ni mushyiraho pressure umwereke ko iminsi nayo ifite muri porogaramu zayo ahubwo avuga ngo none se Faustin niba arababwiye ngo bahamagara bakita ari cyo 17 ngo bazatangira imyitozo sibyo akaba adahari bakamyitozo batayitangiriye ku gihe ubu ishaka undi nyine nishyira mu bikorwa nibibona uwabananiza njyeshinzwe kumenya ibyo barabaganiye na kontarazi nibibona ariko bakerereza gutangiza akazi kuko bashaka undi kuko nibo bo bakeneye gutangiza akazi kuruta kuko ejo pressure nibazababwira ati indege nizima nimwege bazaba bashyiraho igitutu none
umutoza zabagaramye avuga ati je nabonye ikipe mu cyumweru kimwe njya gukina Sekava isaba gukina kangahe bashobora kujya kuri yo pressure yawe rero bakazana uri munsi ubu nubona Dennis cyangwa bareke Thierry seragenda yitoze bamushakira abakinnyi na pressure ikomeye ah rero nida seragenda yitoze bamushakira abakinnyi umutoza yicare muri stade azafata ikipe nyuma yabyo abareyo bari yicariye bashobora kujya kuri yo pressure bakazana umutoza w'umusore ariko ubu bashobora kuba bavuga ati hari umunsi umwe tuzishima umunsi aferi zabeviyemo kuri gahunda ya mbere bati uwo munsi aferi ariko nyine kuri Sekafa irimo amakipe ari kuri test ya champions iri kugiye gukina niyo mpamvu yanajemo aha niyo mpamvu tugomba kureba aferi yagiye muri strategy ya Sekafa iraduha icyizere cy'uko ihuye na Mazembe ya Yeremina kuri gahunda ya kabiri kuko iri gahunda ya mbere muhura n'abakipe matoya sibyo runita njyewe rega oya wishyira igitutu ku buyobozi bwawe bari nagira ku gitutu ni igitutu bagomba kugikoreraho mutangaza igitutu kigomba kubaho nanjye ngikorera hano hano nazanye amakuru wambwira ngo izi kipe nyinshi zahura nazo ahubwo ngiye ikibazo inyinshi ziri no mu biruhuko ikibazo dore aho nyibona tandukanye ikipe ushaka kuyibwira ibyo bintu kazana umutoza uri munsi y'uyu nguyu ikibazo aho nyibona njyewe bantu bose barashaka kumenya APR mu karere yaragarutse ikibazo ndi kukibona mu ishusho y'ubushobozi budahari oya imyimishobozi rero ni dasi mubishyize ku ruhande niba budahari batakambe sibyo ahubwo batabarize yareka gutabariza umukino iyo umuntu utagutakiye hari igihe umuntu yanga kugutakira ariko wowe ukabona afite ikibazo reka abanyarwanda dufite umuco wo kwihagararaho niyo twaba dufite ntajya turajya kubakinnyi ndakubwira amafaranga ajya ku isoko n'andi ayo bazana ntabwo bihura ntajya uragira uti umutoza niba mushyiriyeho puresha manda mubwira ati nurenze itariki utaraza urumva batubwira bati umutoza azaza nyuma ya Thierry niwe mutoza ugiye kuyikorana azajyana muri Sekafa sibyo umutoza azaza abo mukonsulta muri stade sibyo nyuma ya Sekafa afata ikipe ye njyewe kasa yambwiye faze ariko kumutegereza ntaze kasa yambwiye faze y'imyitozo tuzashaka n'umutoza hano kubwira faze y'imyitozo icyumweru cya mbere n'icya kabiri nibyo gukora ibi n'ibi fizike kubanamo bakinyine icya gatatu nicyo gukora ibi n'ibi akavuga ati nibuze umukino wa mbere wawukina kuri ku cyumweru cya gatatu kirangira none nujya gutangiza imyitozo ushaka kureba tactique umaze cy'icyumweru wigisha abakinyi barazumva kandi nagukagira kuri match ntoya gahera kuri match n'ubu ntabwo yera kuri tactique mwita wiroga none wowe Faustinho uri kutubwira ngo APR umutoza wayo nishaka umutoza yitonze nishaka umutoza yitonze nije kuri icyo gito nije mu itsinda rimwe na Simba simbika yuko icyo kigikiye icyo kigikiye na rayo nuko niba uretse gato turi kuri APR APR nibishaka umutoza uyu mutoza akababwira ngo ndimo ndashaka abungiriza muha umwanya none Sekafa izajyana umunani wowe ushaka kubishyira suma umwanya niba iri kuvuga ngo uyu mutoza niwe twasinyanye kontra twamuhaye buri kimwe tumuhana rugari ko yishakira abungiriza nibamureka bashake hanyuma naza akabura umusaruro n'ubundi yo pressure zayijyaho yabuze umusaruro hanyuma ariko aperi nigendere ku bya Leonidas ibya mutangazaji ibyanjye ngo niba uyu byanze ngo shaka undi ijya kuri iyo pressure hari umwanya yafashe yo guca Sekafa ni precision mutangazaji ukwiye na Thierry yayijyana nyine niba bidekarare nyine niba bidekarare nyine ariko mutoza yiza umukozi wa aperi arimo arabaza mutoza ari dore mutangaza uyu mutoza nawe naza niba yihagazeho ashobora kuzabireba akavuga ati ikipe sinayitoje reka uyu Thierry ayitoze gihe nicare hariya mbe ndeba ngira ibyo niwe wa mbere waba ubikoze uretse nanone Denis reka none nkubaze Faustin urarangiza niko kuvuga ngo bamureke ashake abo batoza yitonze yego igihe cyo kuza kwari nacyo gihe cyo gukomeza nyine abakinnyi igihe cyo kubagura kizaba kigenda kisa n'ikigana ku musozo umwanya wo kubona abakinnyi ashaka n'abo azaba afite kizaba gihagije mu rwego rwo kwitegereza ngo amenye ngo aha ndaburiye imyanya iyi ni iyabo baguze ni abangaba barakwiye ababura ni abangaba uwo mwanya wo azawubona uhagije wo gushaka abakinnyi noneho kwitegereza abahari n'abakenewe ahubwo dore igihe byaba byiza ku gitekerezo Thierry Tima nari wijyanye muri Sekafa uyu mwanya azawubona uyu mwanya urahari reka tuvuge wenda ko aperi umukino wa mbere nizawukina mu kwa munani uretse gato si mu kwa munani reka tuvuge ko wenda uku kwezi ataje sibyo kuko uravuze ngo wamwihanganishe
bamwitoye nanone ntabwo nawe bazamureka ngo azaze igihashakiye ikiriho uretse gato uretse gato icyo mubwira none se wa physique nakenewe tiere ni ya physique ni byose arabizi Fosti nyo wa munu we. Aya mese cyo nako reka imese naje. Ni hari kimbe je gukina na Gadidika. Akabirukansa. Fizike. Cyankaza akabirukansa ku munsi wa nyuma ugasanga ntibe yigenda umunaniro n'umunaniro ugatangira ngo umutoza ngo yukansa abakinye. Ngo umutoza nta kintu kimwe. None nange sinari nakarangije. Tuvuge ko umwitondesheje nk'uko uri gushaka umwitondesha. Oya je navuze ubuyobozi nibuge kuri pressure ngo bazana umutoza bahutiyeho niba ari uwo bumvikanye bamuha umwanya aha muri uko kumuha umwanya reka tuvuge ko bawumuhaye akageza nko ku itariki 10 z'ukwa karindwi ngo ataraza araje ageze mu Rwanda abasanze muri Sekafa reka tubari 10 abasanzeyo azahitanya azana ubwiyemezi bw'abazungu nko kwa kundi kasaje nuzo agahita amubwira Constantine ati umva ho bya filiye rero ukivuga ngo ubwiyemezi bw'abazungu agahita amubwira ati ya bintu mukira simbye mu wamuhisemo nk'umwarimu ni uje gutoza aba bakinnyi ni babi cyane araje abasanze muri Sekafa abakinnyi bari ku rwego rwa mwirushanwa nabyo biba bigoye kugira ngo identifye umukinnyi utari gutoza nta kuko nta myitozo wowe imyitozo wayibahaye ngo urebe uyu muntu ese wenda aho bamukinishije niho ese wenda ibyo barimo gusaba gukora nibyo agomba gukora nubwamuga ni nubwo de naba twamana nabwo ni mubyo ariko wenda bibo urugero rwa projet systeme z'imitorezo projet yagiye mu kiruhuko atari ko abantu batoza wunda toza Leonid da projet yagiye mu kiruhuko sibyo uwa fizika atangira nabandi bitegura amapinduzi sibyo barayitegura barahagurukana bahurira yo Dar es Salaam ajarabirukansa aravuga ati ntago fizike yanyu se ndabaza aho mwari muri oya byo ni none uvuga ngo umuntu wese agira uburyo bwe urumva bimikorere icyo gihagije koko cyo kwitegereza ikipe wenda tuvuge ko twamaje inshingano zo kuzategura Champions League ibyo ashobora kuba twabiye ibyo mbona tiera toza azabakije bifite kubera ko Sekafa nirangira afite igihe cyo gukina match zindi zagishuke kingana gite sibyo agira gite kubera ko Champions League ishobora kwicuma imbere turaza kwishakira turaza kwibaza neza oya turavuga imikino mpuzamahanga Champions abuyiretse iravuga ko ishobora kujya mu kwa cyenda urumva reka tubanze duhere gato kuri reka tubanze ariko ndarukunda nawe nabashimye uretse gato imikino yo izongera kugaruka urumva cyavize kafizanye 22 sukwezi kwa 8 bongera bakine 15 na 10 kugera kuri 17 gutyo zo kwa 8 zo kwa 8 urumva ni uvuga ngo nicyo giye bazakina Champions League urumva rigiye rereme na rounds nyine urumva ngo nabwo ni byumweru bitatu cyangwa bibiri sibyo mutangaza ikiriho icyanyu icyo nabivugaho ubuyobozi nibugende ngo buryame ariko nanone nibuhubuke ngo niba uyu mutoza ari kubabwira utuntu baramushimye baricaye bakareba detaye bakavuga bati uyu ni umutoza ukomeye n'ibigwi ibyo twabonye ngo bahite bavuga ngo niba uri uritinza tugiye gushaka undi kuri pressure naretse ushaka kujya kuretse gato impamvu ba yavuretse nawe uvuga n'ubuyobozi bamuhe uwo mwanya ashaka babungiriza uretse gato abungiriza arabafite ahubwo bamufashe gukonvenka abo bungiriza vuba na bwangu kugira ngo akazi gatangire na ko vuba arabafite mutangaza hano wango nyine mu tugari ari kubashaka nyine numva bashaka cyo kintu bayitwaze rigashaho gusanga nababeshya abafite abafite nuse yagiye gusinya amasezerano afite ya proposanyije nabo aba bafite nyine bari abatoza b'abazungu babafite hari je abareba we akavuga ati nyine si kibazo kikaba ari iki information niyo nkeneye ko wuzuza nge na information ndenza aho ngaho nakubwiye ngo aba yaramuhaye buri kimwe quotas nta muzungu urumva ubudafite playiwe yamaze kwemera akazi ajya kubirangiza byose yabirangije urumva harabura icyo nakubwiye cyo we nuko ababwira ngo ngabantu turacyamvikana icyo cyabebeshya bo niba ari kumwe nawe muri Serbia sibyo ubari Kigali ni contact ya telefone na Zoom sibyo yego naba manager be urumva ibyo bindi nkubwira bo nibo bakwiriye kumushyiraho pressure bakamuha deadline byo ina ronda sinakubwira sibyo nge nange cyo cyandagishije urumva kuko akazi ka APR Football Club aka kanya karimo karapfa yoretse cyambere baratangaza urutonde batoza mwebwe nimubaze niba yarasinye umwaka umwe se n'urugero cyangwa se ni ibiri yasinyibiri ageze gutya akaviramo kuri n'amateka bayigenda yakurikirana harya yavuga ati po nimviramo no kuri raundi ya mbere bazayamenye igendere ya cyangwa cyo gutabanyishura sibyo nago baza abaserbi babare imibare myinshi cyane igendera nge kugukorera nabandi nge gukorera nabandi hanyuma rero mutangaza agira questioninga na mikoro ukavuga uti oya mikoro biyaretse mikoro tujye kubakinnyi sibyo ze nibijyana erega batubwiye benshi ariko se ndakubwira ngo mikoro tujye kubakinnyi twagiye twagiye abakinnyi barahenze ku isoko amikoro ngo ni amikoro banze uterekeho umukinnyi
Amikoro ni ijambo ry'ikinyarwanda. Amikoro. Amibaza ngo ni amikolo. Urakeka uri ubijyanye mu iringara. Yes, ni EPR rero turi kuganiraho kabisa bwo namwe mu komeze mu yiduhe bitekerezo. Muze turebe rwose umukinnyi APR yamaze kohereza invitation. Nta kuzahora muri ibyo ko nabyo n'ibyo byose. Yewe ariko rero wa mugani kubona abatoza bataraza. Twagiye. Umukinnyi ashobora kuba nabo bafite amananiza. Urumva Bishop yabisoje yabishizeho nyese mutangaza ikipe w'ubundi dafite umutoza wakwitabira ubutumwa bwa Wera tunama ya numuretse umutoza mu gihe ugurana ngo bivuga n'abayobozi by'umutoza nakuvugana nawe se umutoza muvugana iki ko muzahura n'icyo wanje nifira gutegereje uza akakwirukana nakwiruka nyine ngo mudashoboye nyine umutoza ashobora kuzavuga ati ntushoboye urumva ariko umukinnyi uba wizewe byaye naho yakinnyi banu wateretseho cyane kare cyane twavuze be ariko Leonidas ingu yaraza umwaka ushize tukugikora ahandi ruguru iyo nakubwiye umunyazimbabwe ukina ikipe y'igihugu umwaka ushize namwibuka ntabwo ari muri ikipe y'igihugu akinye n'u Rwanda ariko se patage nyine yaje urumva icyo gitransfer yapfu ya peri yigira mu mazigiza yo kwishakira ngo abana bavuyiza Kameruni barangiwe urabyibuka mazigiza iyo nishaje agahene gato se wakita bate nagashashe cyangwa se hariya n'umugore w'ijigija nawe bagenda kecura nabyo umenya bikoreshwa nabyo ndumva bikoreshwa ngo ni ijigija akaba uyu mukinnyi yitwa Walter Musona. Walter Musona uyu nguyu arataha cyangwa ni bya bindi byawe akwe birakomeye twa tugize icyizere nawe se bagiye kumureba se cyangwa ni we ni uko bamuzi nyine amaze iminsi ako APR abantu barayiriye bayiriye yitwa Walter Tande Tatenda Musona ashobora gukina mawing yombi karindwi na cumi na rimwe akaba ari kabuhariwe mu mafufura none dasi igitego Nigeria yariye pira y'imiterekano ni mubi cyane icyo mvuga umunegosiya ninde ku buryo nagira icyizere cy'uko azaza umaze kumbwira abakinnyi tiriyari wambwa nitsi n'umuntu ugiye umbwira ngo tiriyari nise ko nakubwiye ko bicaye baricara ari abakanegosiya nawe kuri chat n'ibyo bavugana kuri zina ntabwo ari nka bya bindi ntabwo ari nka babandi uyu nguyu nibuze ari kunegosiwa n'ubuyobozi bwa pe n'ubuyobozi rega bose bavugana nabo yego bajya kohereza invitation batamaze kumvikana oya ariko hari abazanwa n'ababandi bandi bakagenda baba oya baterikari bakavuga ati zana contact ze tumuvugishe kuko nk'uyu we biroroshye cyane ntawe utamwinegosira ko neze ko agaragara ko yabonetse uyu Walter rero Musona ubwo aheruka i Kigali Rounders APR bari bamubonye ubwo yatsindaga igitego cya kuvura ikipe ya Nigeria kure cyane fosite ishusho rye bigeze kuribonaho mvanga kure cyane oya yayitereye ariko fayi narayibonye kabisa amashoti atera ni menshi cyane niba ari umunyeza mu Nigeria se wari wahwini ariko uri cano yacu baramubona rwose abazamu bose baba bari abaswa uyu rero APR yatangiye kuganira nawe urumva no mukinnyi rwose uyu Musona rero ni umwe mu bakinnyi bakina mu gihugu iwabo bari bari muri swadi y'ikipe ya Zimbabwe yatsinzwe na Lesotho ndetse ugiye kuri swadi yabo uramubona yakinnye kuri kabiri match ya South Africa yego kugira ngo ureke ko ari umupolivara ahubwo ni umuswa cyane uwo muntu uya kandi nkubwira ngo akina imyanya myinshi aha ni umukinnyi ntibarekere iyo ntibakere nkubwira amakipe yakinnye muri imyaka rero ndase kugira ngo abyemereye Walter Musona afite imyaka 28 hanyuma ama ekipa atandukanye yanyuzemo yarazitereye wa muntu menshi cyane za Polokwane City muri Afurika y'Epfo FC Platinum iwabo yakinira iyo bita Moto Action nawe iwabo
akinira Sekakune muri South Africa. Yamara yarakinye da. Yarari hehe. Ari wabo muri Simba Bola. Timu bita Simba Bola. Akagatatu muri champion ubu ngo ku rutonde. Murakereye. Niwe kapteni wayo. Nka musanze. Ni kapteni wayo. Simba bwa yarapfapfanyirega no muri iki gihe. Gusa oya ariko numukinyi. Numukinyi? Ashobora kuba ari wabo byo gushaka ikipe. Aranakuze gye ubwo abasanga afite nk'itatu n'itatu. Numukinyi. Urumva? Ku isoko. Faze ishampiyona y'ushize 28 yego. Shampiyona faze umwe kwa mbere kubushize rero ndasina namubwiye. Ariko numukinyi wari mu makipe nk'abiri hano mu gano wa Afrika akomeye amushaka. Mu kwa mbere nabonye inkuru yuko Kaizer Chiefs yamushakaga. Erega hariya yahajya yanahajya. Yense se kugenda kavuga ikizuru niba ari n'ikizuru. Ntabwo yagiye gukina se bakoroha kumubikana. Yabanza wumve inkuru bamukoragaho. Banza wumve. Tazanshimbya ngo nigeho mu bindi. Ataya wota. I hope you are all doing well and staying safe. Today I have good news to share with you. So sit back, relax and enjoy. But before we proceed, iyo niyo na bakiramo ziraraze cyaho cyaho ave byo kwanzwe kumva indine n'erega aragaragara oya buretse gatoro ndatumvire buretse gatoro amwiyumvira igize ariko buretse kuvuga ariko reka twumve rompara nyine. Kigali, bless you all. Now let's go to our story. Let's talk about Wota Musona, the 27 years old sensation currently shining with Platinum's FC and has been making wave in the football world. With 10 goals in 18 league appearances for this season for FC Platinum's, his goaling scoring prowess. Go on that. Mbabana n'ibitego bakona bivuga. 10 ni bari mu mikino 18. 18. Ariko no winga. Oya umukinnyi, no umukinnyi ahubwo icyo kwibaza nyine nawe. Ni Kaizer Chiefs abanyafrika y'epfo bamukoragaye inkuru. Ariko ukuntu mbyumvise. Ni umuntu wamuhihibikaniraga mukora inkuru. Ni Kaizer Chiefs bagwa ko transfer ye duko twayivuga. Kwandika ati Muhozi ize. Ize godo. Ni umunyafrika y'epfo yavugaga ku buryo ikipe ya Kaizer Chiefs. Wabyumvise. Tanzania mbishizeho wabyumvise nawe mu giswahili uburyo babisosanuga bavuga uburyo ateye. Ari umukinnyi ugiye kugurira ikibuzo uko wajya ubona Dembaba ku mugoroba yari ari ku kibuga cy'indege saa sita z'ijoro yakira uriya munyagana wa MFA. Ubu uriya munyagana naza na kamara gogo ntago azagenda avuga ngo dore ikinyamakuru mu Rwanda ngo barabicururije. Uzi Dembaba ajya kwakira ntuza oikada. Oye ajya kwakira amapaka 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 ubundi Dembaba ntajya avuga ariko yari yanda yanze ukajya wumva icyongereza ari kugenda agihandura iyo n'iki n'igihabuza ye ndumva yarakivuze n'igihabuza cyo muri Nigeria rwose ukwapaye katarafone yari umutoza ubwo ari natoza n'ikipe y'igihugu ibyo bigendeyeho nta oya gusa ariko ibigwi by'uyu mukinnyi biragaragara ko ari umukinnyi mwiza. Nusu yugira ngo apere muguze byaba ari bibi. Kinyu hamagarwa mu ikipe y'igihugu ya Zimbabwe. Zimbabwe nayo yarapfapfanye mu abantu. Ntabwo mwayibonaga ejo bundi bayito bato baza reso tuzito bato. Yoho ya numukinyi rero ne ndero zaragwa mwemeye. Niba atsinda ibitego 10 mu mikino 18 ni bibi. Numukinyi mwiza. Ariko titire mu kipe ya Zimbabwe ifite abakinyi bakina hanze. Tubwirundi ubwo twavivuye rwose cyangwa se uretse ko tubundi twabwiwe benshi. Niyo mpamvu rwo ndi kugenza make. Nyine ugiye n'amanyo sabakinyi ko nakubwiye ko barambagiza. Ariko nawe yikubita igitutu ku bakinyi. Ubundi njye nacanze kujya ku mikoro. Ese uzi kurambagiza. Ariko Dennis iyo umusore arambagije abakobwa 60 nta n'umwe arongora. Baravuga bati popopopopo bati cyanda bati. Sinzi ukuntu banakwita ahubwo. Shaka wabiretse shari. Turashobora kuba utari na muzima. Niyo mpamvu na peri wa mugana ahubwo igitutu gikubite. Abakinnyi ko twabumvise kera. Aba ajenti bategewe amadege. Byagenze bite? Kibuza basinyishe mu basinyishe umwe. Harenze se usinyishe babiri nyine. Icyo cyagenda abwiraga Rayon Sport. Iyo ukomeje kuzenguruka utagira ibyo ukubita muri benshi abantu nabo batangira kukunyuzamo ijisho. Wasanze? Turayishuka amakinnyi barahenze. Ibyo ariko ni ukuri gusanzwe kuzi nyine barahenze. Oya keza karigura nyine. Cyema cyagibuza bwana. Uwo ni umwe. Jya kuri Fally Traore. Oya se bamushobora. Aha. Fally Traore.
Muramuzi. Fari Traore, Fari Traore. Njye nguzumira kujumenya abakinyi. Oya uyu Fari Traore ko kwakomeye. Arakomeye nyine. Fari Traore. Uyu arangizanyije kontra n'ikipe ya Top Isa Mazembe. Fari Traore arakomeye ntabwo bamushobora. Aferekerahore cyane. Kandi nkubwira bipimye. Racyarahore. Wa muntu wikora. Mureze ko yishyira tamushobora. Nibishoboka ntumva. Bamuhaye sibyo asaba. Oya ariko reba rimurebe Fari Traore. Niwe kizigenza niwe kizigenza niwe sese wabekeneye waya Fari Traore niba rekereyo bibe ntabwo bamutse ndakubwiye ngo bageze kuri Fari Traore Faustin yandika ari wabo Fari Traore we nundi ari wabo muri Mali Fari Traore uyu we ntabwo wamushobora myaka 23 y'amavuko umunyamari niwe rutayiza maze mbigenderaho niwe genderaho wowe ntabwo bamushobora asoje kontra ibyo bireka kandi mbikubwira wowe ushaka witwa Kadafi ni muzi cyangwa ushaka umundi muntu bazikamwereke Kadafi ni umuntu ikonga ajemo uji wabo rekamwereke ndumva uyu muhigo ndawuhize lewo ni dasi uyu Fari Traore ni ndyo nkubwira amafaranga wenda urumva buri munsi uzajya ujya kwa Karaviri muri Esperance baguhesha barara Jingawo umuntu ayigiye rwose ndo umuntu umugabo nabo ndabyemera nyine uyu genda wikeka guriye biriya binyama uhirire uwitwa mwandike kuri uwitwa Fari Traore asoje kontra muri ikipe ukumva kwa Katumba ariho bakenye mbese oya we avuga ko ashaka guhindura ubuzima bw'igihugu ukumva ko yabuhindura za muri aho nyine oya siyo nyine mushaka niyo mbona nyagiye kubikubwira Imamu nakubwiye ngo mukanyenge gusobanura kitwa peri kinini n'umuguhura nacyo ku isoko kirakomeye none se kandi gikomeye ugavuga ni umukinyu urenze none se kandi mubwira ngo wowe imwifuzo wowe ubwo iri hafa ahora umushishibikanyiwe twamubonye sibyo ntatukorwa oya umushishibikanyiwe urumva Faustin batagira ngo nugupfa umushishikanyiwe oya Faustin aramuzi twigeze gusangira nawe aramuzi witwa Kiritsia uramuzi ndamuzi nyine none se ni wowe wakora ibidashoboka oya yabwiye apeli amafaranga y'ici bose barakiceye barimo barazunguza umutwe bemera se cyangwa bahakana none se umukiko umwaka umwe arahubwira $150 by'idolari aban boys iti byose ndashyiraho ku mwaka umwe ngo barashara nuhenze too much none dawashirayo so much aba nageho niba bayafite nyine Oya naye. Oya. Yababwiye ngo hari uwo uterirwa uvuka. Yababwiye ngo. Yene iyo mpamvu navuze nti twivugira mikoro. Nyine. Esira yafite. Nina yo ngayo ngira ngo ayatanga wowe. Wayatanga. Uvuga uti ikipe irayatanga. Buretse gato. Bavuga uti amikoro arashidika. Ukavuga umukinyi w'ibihumbi 1500 ubwo ni 5 nibikeye. Oya reka nkubwire 5 umwaka umwe. Ikintu najya nkunda ni ugukaresa abantu. Muri ibi by'amaranga mutima y'abakunzi b'umupira w'amaguru rwawe tuba tubakarisa ngo wumve kwa peri koko uyu muntu ntabwo yamubona ni munako se nimunarikira ko arakubwira uyu we nimunarikira wo ndakurahiye Nase foti wowe se urabivuga ho iki kwese ko wicete oya je nacecetse uyu muntu yamubona se kuko aperi naboroshye ntiyababonye none se wamugane Nitujya kubakomere rero wenda batubwire ubwo abagenti bari kubaza cyangwa abagenti bari kubeshya abayobozi ngo arashaka guhindura ubuzima aravuga ngo arashaka ahindura ubuzima sindi nimero ya benda abagenti bavaga nkaho nawe ndi mwira oya wenda bibona nibyo oya nagize nabanza rebe kode ngo igihe twakiniraga ngo yarakennye kandi igikino uyu kode urebe ni foto ariho inde ubu si pavel nzira nyine ari kumwe nande nimero ni yahe singibyo mwereka amafoto bagiye kugucana oya nanga mukangu baze mutangaza singibyo mutangaza buri cyane yagiye byohereza bikubwira wowe wowe muri analyse yawe uyu mukinyi yaza muri ape wowe amafaranga nibi yafite nakuye bakinyara heze oya tunarebe projet yo kuvuga ngo umukinyi w'umunyamari wa 23 ubona kubiye ejo bundi avuye ako nkomboke muri Mazembe Sibyo wamugane aze murape wamugane no gukonko wowe nakubwiye ngo ningo gukonkoba yabagushije umuntu keretsa shaje ni gukonkoba kaniko ariko abakinyi bakinyi benshi bakunda amafaranga rero ndasarabise ariko ziko uyu nguyu no guhamagarwa mu ikipe y'igihugu biba bishoboka byashoboka muri mari ariko yageze muri APR none ngo bahamagaye bo muri HF bahamagaye muri nani ni jori je wamuhamagaye uzatoza wowe urumva ikintu gihari uyu mugabo arimo arashishibika avuga ati uyu muhungu arashaka kuza i Kigali sibyo niwe ubishaka
kuruhuka ari oya nge simbizi cyashaka guhindura miliyoni ariko amafaranga avuga niyo mpamvu cyashaka kubikubwira niba nawe uryoshywa vuba cyashaka guhindura miliyoni niba eme umva niba eme yabananiye miliyase oya niba za ISFR ziri hehe Zara jase nizimubona hari umukiri cyinjye abera ashaka n'amafaranga Chiefs nizimubona aperi ni amafaranga urekataza ariko ziko mu amafaranga se Simba sazaya yakure waje muri Simba na Yanga wakwirirwa wena nizimushaka rajose zitamushaka oya byarere boje se muri equipe zitamushaka tuvuga bo bishoboka uyu mukinyi biragoye mutanaza nje sinkunda gukaresa amaranga mutima y'abafana uko nuko mvuze ngo uyu nguye yaza muri aperi nakubwiye ngo nkweretse amafoto umuntu turavugana na nuwo Traore oya uwo Christian nge nawe mvugana na Traore ni wo muri wo no agent urumva no agent uwe nese umuntu avugana agent we akakubwira ibintu equipe yakwifuza umukinyi ibintu bisanzwe banaganira akaza cyangwa ni mawe igitano apere niyo bari kwica umwaka umwe ni no umwaka umwe mbese ni nese ubwa apere wo ya yatanga nanye nyine nakubwiye amafaranga sumva yafite yanani waboroshye niba rutayizamu uyu nguyu aguca umwaka umwe Traore kuri match Mazembe yakubisemo pyramide yateretsemo bibiri oya nejo ubundi muri ubu bushampiyona bwawo yakunkumura ku bukipe cyap ahura na manyema pya inkoni ahura n'ubwa FC Bracing pya yapya turaga ubukipe bwose yagendaga kunkumura muri ako gashampiyona namba 39 rutayizamu Mazembe uriya nta utamunzi uriya FFFFFFF ndetse nimuzanundi Urumva ariko igibiri reka twumve niba yipima wa muntu nyine ndyakubwiraga nako yakwipima amafaranga yafite niba wa mwana akubwiye witwa Aimé wejo bundi mu mediateur w'umunya Senegal sibyo ejo bundi wabonaga posting amubwiye ati yaje ubwo rero reka tuvuge sibyo ubwo rero nyine ndyera cyakubwira rundi ejo bundi witwa Poku bari bashimye sibyo rebo witwa Serge Poku na wa wundi watsindaga ibitego 18 watubwiye oya babandi bawo ntabyo nabo babagiye huri gabarahinze ikipe rero irakenye urumva nabwo nakubwiye ngo agiye kugurwa na El Hilal uwo Serge Poku na Simba yamushakaga urumva ahubwo yageze muri El Hilal kwa katu kwa nuzo kwa ibenge ya igiye kumugitanga mu 300 by'amadolari Al Hilal have signed Serge Poku 23 from AS Mimosa. Flora Ibenge is a big fan of the highly. Leva ko Simba tari akanze. Simba kanze ho erashaka gutanga ijana na. Erega Faustin. Tigi barahenze beza. Faustin. Erekuretse no guhenda. Ngiye mpora mbabwiza ukuri nuko abantu badashaka kukunga. Aba bantu babaza Sudan nibiki bafite peteroli bacukura none se urajya icukura wari mu ntambara nabwiye ati batubagura ku mukinyi wa miliyoni y'idolari nako wanako bakicukura ibigega se araho bije peteroli yariko ari mu ntambara none se bagura ku mukinyi wa miliyoni wagize mu butaka ubutakira cyarimo wagize ngo mu ntambara bibuza gucukura ubutakirimo ikongo se amabuye y'agaciro ntacukurwa mu ntambara akorwa mu ntambara akazi kwa yo nko muri aba babafute akazi muri zauni uretse ko mugira ubwoba muri ziriya za Syria bakoresheje muri za Syria cyangwa nko muri Gaza hariya niho haba hari amafaranga eh none se aha amahoro nyine kwa amahoro bahari n'abanyamakuru bakora hariyo za amafaranga bahari aho ari bibombe byahuranya nawe ubwo rero uravuga uti filtrole nyamukandagira inyarugenge batangaza muvugane rwose tangaza iki jeyo nakubwiye ngo nanje amafaranga yavuze kuri aperi nzi ntayabona ubwo rero nimurekereyo irakenye rero nimureke tuyitabarize nge nicyo ni nimirize imbere iyo amafaranga yabona kuko bakinyi nakubwiye ngo barahenze none se nusa ni beza yose nishaka bakinyi beza nyine abakinyi beza niyo mpamvu nakubwiye ngo yarabarambagije ariko ku ikofi bimeze bite ni wone nayigarukiye Nazareyo ariko rero nayo iri kwigora none se guki Iri kujya amake nago baracyo baruwanga basaje Eritse ni bashimuka basaje uvuye hano Rwandex urenze za Esperance urenze za Monaco uragiye urakata ngo ugiye mu Burundi ari yabaye bakinyi muri Marriott ariho nda mu Burundi ari yo mukinyi wa 50 mu Burundi oya mu Burundi wa muri mukinyi ariko Faustin waretse gukoresha urugero haperi uya urahagurutse nka Eritse rwose wahangaho ajya
niyo za iriya zahuye na hehe za Musanze agateme hose na ngo hose twarazamutse ngo janye inkwano yawe ibihumbi magana ngahe kwa ministry izangiro za sanitaire ndo musore mwiza none aperi yaguze abera bishobora kugura kandi mu na bakiri bakirimo nana mava mira bakinyi ikano karere runida oya nayo nibivuga ngo wa make ni Musa uri ya Farid unuza Musa Mohamed Shaban baba kanze bakubita 80 none ni 7 mukwala sibyo yavuze 7 mukwala yavuze 80 avuga umushahara w'ibihumbi bingahe yavuze mu 7 yizera bazanye umwana wa Musa avuga 80 by'umushahara byo yari kwituma avuga ni 8 by'umushahara urumva ariko yakandira ikipe ye yageze ikipe yigejeje ikandire muri abo none sinego za peri samatsinda amatsinda yagezemo se yigejeje intego mwese yigejemo Steven iyo ushaka kujya ahantu Steven cyangwa Shaban bayigejejemo none se nimishaka kujya muri amatsinda yajya nayo batigada ukuntu bigenda ujya kurambagiza Leonidas ya kurambagiza bakwamagane kuko ikintu kinije Leonidas barimo kuyamagana muri wa mujyo w'abasaza rero n'ikintu kinije no kuyamagana Leonidas ndayigira inama nibikenye nije kwigurira John Boko niba John Boko Simba yamwiruka ariko yamaze kugira mutoza agiye kujya gutoza abana ariko bamudevia kuri kw'Imana Pero yanga rwose none se aratubwira uwo maze none se nakubwiye ngo ni mushobwe John Boko John Boko agiye kujya mu byo gutoza abakinyi barahenze muyobye John Boko muyobye mutangaza Simba yamwirukanye si umukinyize avemo butoza abantu bajyaga bandenga all time wa champion ya Tanzania abantu bajyaga bandenga wapere se wabaye aya ngo nyivuga nabi ariko umuntu yirangiye John Boko yamara John Boko ntacyo twakagenda amubye gatandatu none se Leonidas uravuga tuwamaze mbi ni yamuzana filter wa wamwumvise avuga ngo mukwara ntibamushobora ukagira uti Shaban Mohamed ntibamubasha ni John Boko John Boko ari free mukanyura cyura na Kagere Medi bajye bakinana mwereke Faustin uwo muntu twavuganye na Musa manager ise yakubwiye ngo turamuzana kadanga 300 ikinyo 300 ntago bajyamo ibigumi rero muri abo bamukwara ariko Shaban Mohamed 80 babitanze yose ba Shaibubu n'abantuza babahaye angahe yo ntayogogera reka nge dore ntayogogera reka mubwire mutangaza barahenze uko mbona umuaje none se ntabwo ubona ko tutabivuganye hari ibintu bibi wowe nakubwiye ngo abakinnyi barimo barabashaka urumva mutangaza Leonidas ikindi bayibu kwiziza none cya kabiri cya nyuma nsorezaho aperi irimo iravuga ati twahinduye politike bimeze gutya na gutya bakavuga ati ariko se umuntu arifata imyaka 10 na ku Rwanda mpuzamahanga turamushaka tukamubura urumva yari yaregiye uyu muntu agashobora kuba ari ubwe sikora ari bya amakipe y'amavubuka azanye igifurumba kizahise kirangira kandi koko nibyo amakipe arabyibaza baratuma umukinnyi ugasanga urumva bakavuga ati genda ubaze wenda reka tubare nk'umunya Cote d'Ivoire Didier Drogba bakamuhamagara ati yakinye mu Rwanda bakerekana amafoto uburyo icyo gihe yabagaho akavuga imbereho ya APR n'ibiki byose akavuga ati reka inkimana imyaka 12 ku Rwanda mpuzamahanga ifite amafaranga ivuga nta kintu iharuka kugaragaza kugira ngo wenteresi uwo mukinnyi rero ndase umuneshe Biba bigoye pe ariko ngiye igitekerezo cyanjye kiracyari iki ufasha ya Shaibubu ayo wahaye Shaibubu ugafata na ya Tadeyo ugafata na yewe na ya Tadeyo yarahombye na ya Pam ukayatera ukashaka mu ukayaha umuntu umwe muzima ayo yarahombye cyo murambiba ayo niza agakinana nawe ah mwebwe murabivuga ubu bamaze guhahwa ayo mafaranga amaze kuva mu ikofi sibyo iyo baza kubitekereza icyo gihe urumva bati pasha kwa bwangu umuntu azaka akabakubita seve ati umuntu ubwo bamfite rero twashe ibubu urumva mutangaza nuko nubwo tuvuga Mohamed Shaban aguciye 180 ariko nawe regara kuze ariko muzika ari muto ni wa ariko arimo arakina urabibona njya kunyaka yo ntusanga aratsindira ikipe y'Uganda ntusanga ni yanuza ni yo witwa ntuza oya uwo Dani ruwa ntuza yo Tadeo rwanga urasanga ari umwaka umwe Tadeo amurusha aya njya kuri imyaka njya ku myaka ndaguye Shaban yakinanye na ba Emery bageze mu myaka ingahe Shaban yakinanye na ba Emery muri under 20 cyaje Emery bayise senge
ariko se bo barabuze nibageza muri 20 siyo passport zabo nushaka babarire 31 nyine none se cabani we subwo none se tadeure baha myaka afite kuri myaka afite bavuze bavugaga bareme myaka yamavuka arayifite 31 cyangwa nibi atarayikaseho ajya turi muri kangahera byonyine bibakinye cyane ko barabikenda kane none strand ubu ngo oya barayirengeje ahubwo afite nka 32 ariko Mohamed Shabani ngo bakine deba nacyoze mutara deba myaka kugira ngo duyese duhinyuzanye no 98 ibyo avuga nyine nde Mohamed Shabani bavuga ko ari wa 20 afite 26 wenda reka tubare 28 ne cyane cyane ushaka bara 30 nabwo ariko aracyakinira equipe nationale ukamubonana nibyo nanjye ngubwira ngo aba bakinyusha kumuzana za myaka 28 wamugura nyine nanjye ibyo ngubwira ushaka kumuzana niba Leon Das niba ikipe nka Vipers mu myaka ingahe yaramurekuye sibyo akikanga ari muri KC Vipers iyo kipe ifite amafaranga menshi nuko yabona ku rwego rw'amanota iri kugera nayo ari ku rwego rw'amanota ziriya za Vipers zo iyo hari production barayigira amafaranga bakatubona ariko bo batandukaniye na APR ni Vipers itagiye mu matsinda irongera igakomeza umurongo wayo ariko APR iyo buri gihe ihora inyotewe no gutwara ibikombe byayo byo mu Rwanda ngo no kugera mu matsinda kandi ku bubi na bwiza reka nacyo nyongereho cyane reka rero tu turaza gato mukanyura tutubwira kuri abo kantu k'amafaranga wakizaho akabazo hanyuma tujye muri Rayon Sports muri Rayon Sports muri Rayon Sports muri Polisi gato ya ko Polisi